Shimwa, shimwa, Mana yacu, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, Mana yacu, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, Mana yacu, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, gitare cyacu, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, Mana yacu, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, Mana nziza, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, Mana yacu, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, Mana yacu, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, Mana yacu, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, Mana yacu, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, Mana yacu, hirya yawe nta yindi mana. Shimwa, shimwa, Mana yacu, hirya yawe nta yindi mana. Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane, ndabaramukije aho muherereye hose, ubuntu bw'Imana bukomeze kubana namwe. Nejejwe n'Imana impaye umwanya wo kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana ni ingenzi, ijambo ry'Imana riradukomeza. Reka rero dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Zaburi, ibice byaho 28 n'umurongo waho wa 6, twumve icyo Imana ihatubwira mu izina rya Kristo Yesu. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Imana itugirire neza kandi Yesu adufashe cyane. Haravuga ngo Uwiteka ahimbazwe kuko yumvise ijwi ryo kwinginga kwanjye. Uwiteka niwe mbaraga zanjye n'ingabo inkingira. Umutima wanjye ujya umwiringira ngatabarwa. Nicyo gituma umutima wanjye wishima cyane, kandi nzamushimisha indirimbo yanjye. Imana ihimbazwe cyane. Yesu nashimwe. Umuririmbyi araririmba ati hirya y'Imana cyangwa se hino y'Imana nta yindi mana, hirya yacu hino yacu nta yindi mana tubona atari Imana yo mu ijuru. Imana ihimbazwe cyane. Umwanditsi rero Dawidi yandika neza aravuga ati Uwiteka niwe mbaraga ze, Imana ihimbazwe. Nanjye uyu munsi ndavuga nti Uwiteka Imana niyo Mana yanjye, niyo Mana yawe, ahimbazwe iteka, ahimbazwe mirere na mirere, Imana ishyirwe hejuru cyane. Arangije aravuga ngo Imana ishimwe kuko yumva ijwi ryo kwinginga kwe, Imana ihimbazwe. Mwene data, nshuti y'Imana, nshuti y'umusaraba wa Yesu, ndashaka kukubwira ngo Imana usenga ni Imana yumva kandi yumvise ijwi ryawe. Data wa twese nahimbazwe cyane. Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Imana yacu rero ni nziza, Imana yacu ni umukozi w'umuhanga, Imana yacu ni igitare cyiza, Imana yacu. Sinabona uko nyivuga. Imana yacu ni ntagereranywa, ntabwo ari ikigirwamana, nta nubwo ari Bayali, ntabwo ari Dagoni, ni Imana ivuga, ni Imana ifite amatwi yumva, ni Imana ubwira ikumva, ni Imana itabara abantu bose bakabibona. Imana ihimbazwe. Yesu nashimwe. Umurongo wa 7 aravuga ngo Uwiteka niwe mbaraga zanjye, ni ingabo inkingira. Imana ihimbazwe. Nanjye ndashima Imana ko Uwiteka ari we mbaraga zanjye, yewe nta kintu nakwigezaho, aho ndi hose mpora nirata imbaraga z'Imana. Imbaraga zanjye nta kintu zangezaho, ubwenge bwanjye nta kintu na kimwe zangezaho, ariko kandi Uwiteka Imana ahimbazwe kuko ari we mbaraga, niwe udushoboza gukora umurimo wiwe, niwe udushoboza kuvuga, niwe udushoboza kugenda. Imbaraga z'Imana rero nizikomeze gushyirwa hejuru. Haleluya. Ni Imana ivuga, ni Imana ikora, iyo ivuze irakora, kandi iyo ivuze ngo ndagutabaye iratabara. Ndashaka kukubwira rero nawe mwene data, nkubwira nti Uwiteka ukomeze umwiringire, Uwiteka ukomeze umushyire mu byawe, Uwiteka akomeze gushyirwa hejuru. Haleluya. Kandi Uwiteka akomeze kwamamazwa mu isi yose, Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Rero mwene data, uzirinde gusenga Imana itumva, wirinde gusenga Imana itavuga, wirinde gusenga Imana idakora. Imana itugirire neza. Abantu muri ino minsi bapfukamira ibigirwamana, abantu muri iyi minsi bapfukamira ibitavuga Imana, ariko ndashaka kukubwira ngo wowe wirate imbaraga z'Imana, wirate Imana yawe, ushishikarire kuyishaka, ushishikarire kuyihendahenda. Ni Imana yumva, ni Imana ihendahendwa, ni Imana yumva kwinginga. Imana ihimbazwe cyane. Nshuti z'Imana rero, bakundwa b'Umwami wacu Yesu, uyu munsi niryo jambo nari mfite, kandi yaravuze uyu mwanditsi aravuga ati azahora ashimisha umutima wiwe Imana, kandi azayiririmbira indirimbo. Imana ishimwe, Imana inezezwa n'amashimwe, Imana niyo kwiringirwa, nta bindi biryo Imana igusaba, ni amashimwe yayo, ni ukuyikorera. Imana ihimbazwe, ni ukuyiha umutima wawe, Imana ikawutegeka. Data wa twese nashyirwe hejuru. Haleluya. Imana yacu rero ni nziza, Imana yacu iratabara, niryo jambo uyu munsi nari mbafitiye. Muhore mushima Imana kandi muyikomezeho, ni Imana yumva kwinginga. Wibuke hahandi Imana wayinginze ikagutabara, wongere ufate umwanya wo kumushima no kumusenga, kuko ni Imana itabura uko ubigenza. Haleluya, haleluya. Ni Imana ikiza, ni Imana yumva, ni Imana itanga ibiryo, ni Imana yishyura renti, ni Imana itanga amazu, ni Imana itanga amamodoka, ni Imana nyamana. Imana ihimbazwe cyane, Data wa twese ashyirwe hejuru, kandi Imana ikomeze kubagirira neza, Imana ikomeze kubitaho, Imana ikomeze kumva gusenga kwanyu. Yesu nashimwe. Haleluya. Imana ikomeze kumva kuyiririra. Nshuti z'Imana, Imana ikomeze kumva gutabaza kwanyu. Data wa twese nashimwe. Haleluya. Imana yacu rero ni nziza, Imana yacu irakomeye. Data wa twese akomeze kubarinda no kubagirira neza. Niryo jambo nari mfite uyu munsi wa none. Imana yacu ihimbazwe. Mukomeze kuryoherwa n'ijambo ry'Imana, mukomeze kuryoherwa n'ubwiza bw'Imana, mukomeze kuryoherwa n'ubutabazi bw'Imana. Yesu nashimwe. Data wa twese ahimbazwe, Data wa twese akomeze gushyirwa hejuru, Data wa twese akomeze kubarinda no kubagirira neza. Imana ikomeze kubaha amavuta, akomeze kubaha umwuka wera, akomeze kubaha inkomezi, kwa mukomeze kuyikorera. Amen.